Ikiro cy'amakara ni amafaranga 950. Ikiro cy'umunyu ni amafaranga 650. Inyanya 5 ni amafaranga 500. Ibishimbo bimwe bita mitiyu ikirushe kimwe ni amafaranga 350. Ibijumba bimwe bita kanja wumve ni amafaranga 700 ku mufungo. Ikiro cy'ibirayi ni amafaranga 600. Ikiro cy'umuceri ni amafaranga 350. Isabuni iriya nini fura iriya ya paseri nini ni amafaranga 2300. Iriya sabune ntoya ni amafaranga 1100. Umukati ugeze ku 350. Novida ubiragura 1100. Twist ubiragura 700. Energy ubiragura 700. Keke ubiragura 350. Irindazi uburiragura 200 hani iry'ijana. Bombo ubirimiragura amafaranga 100 ivuye ku mafaranga 50. Ikibiriti paki ubu kiragura 450 kivuye kuri 350. Ni ibintu bitoroshe usibye MTN ariko nayo yarongeje kubera ko hari abo batagiha megazi 100 cyangwa se iminota y'ijana, ahubwo guhera kuri 200 nuko ngo bose barazamuye. Gusa abantu batarazamura ibiciro ni wasake kubera ko ijerekani yacyari kuri 20. Haramutse hari ahantu bagurisha amazi hejuru y'igiceri cya 20 ku ijerekani, wahamagara kuri nimero itishuzwa ya Ewasa hirya no hino mu midugudu zirimo. Reka twikomereze ku biciro. Ibi biciro biraza gusiga abantu barigiye heru ndetse harimo n'abari kugenda akavuga bati ntitwashobora kuba mu gihugu kubera ko ibiciro bikomeje kuba byakwiyongera. Nyamara bakavuga bati hari asara ry'ufite ababyeyi, ukibasa badafite ababyeyi bazabaho bate? Umubyeyi dufite ni Uwiteka Imana. Reka twigarukire ku biciro by'iwacu. Uko mubibona amavuta yo guteka yaguraga 3 ubaragura 2800. Urumva amafaranga yarazamutse cyane. Usibye n'ibyo ngibyo avoka yaguraga 50 ubiragura 200. Igitunguru cyaguraga 50 ubu kiragura 200. Nukuvuga ngo ibintu byose byarazamutse. Icyo dusaba abaturage ni ukwirinda kurya amafuta kubera ko amafuta n'ubundi menshi mu mubiri ntabwo ari meza. Muse muyarya mwagiye mu bukwe, ubundi muyarya mwagize umunsi mukuru ariko mutariye buri munsi. Hari ibintu bitari ngombwa ko bikenerwa mu buzima bwa buri munsi. Icyambere ni amafuta yo guteka. Umuturage ashobora kuba yarya ibya Kinyarwanda ariko nanjye nkagenda nibariza abaturage, amafuta ataraza mwaryaga iki? Inyanya zitaraza mwaryaga iki? Hari ibintu ubona ukabona wabisimbuza ibindi. Ari na mpamvu tuvuga duti uko byagenda kose ntabwo tuzicwa n'inzara, tuzakora ibishoboka byose Uwiteka azatugoboka kubera ko yaravuze ati ntabaza ndagutabaza nkwereka ibitkomeye utamenya. Ibyo biri muri Yeremiya. Naho muri Yesaya 50 hari akavuga ngo kuko Uwiteka azantabara nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma amaso yanjye yakomera kamera nk'urutare. Niyo mpamvu tubasabye kugira ngo mukomeze mwishingikirize ku Uwiteka, iby'ibiciro mu biharira Imana, ubundi Imana irabazi, ntacyo muteze kuba, ntacyo muzaba. Gusa iby'ibiciro ku isoko byo ni mubyirengagize kubera ko hari umuremyi wa byose, hari umuremyi wacu, ari Uwiteka Imana. Ntabwo rero yadutererana, ntabwo yakwirengagiza ko ariyo yaturemye kandi igomba no kudutunga. Nshuti bavandimwe rero, niba utarakora subscribe nyaboneka hita ukanda subscribe kugira ngo video zose zize kugeraho, kandi nyaboneka ukande no kunzogera kugira ngo uzohabwe amakuru yose uko yakabaye.
gusa wirinde kwihutisha video kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa n'ibindi video byose. Ibyo ngibyo nuramuka ubidukoreye urabukoze umusanzu wawe urahita utugeraho. Kandi nimba ari indi y'inyunganizi cyangwa se igitekerezo waduha, watwandikira muri comment ukaza gusiga nimero yawe, ubundi tukazakwandikira tugushimira, tunakuvugisha tumenya niba nawe uri amahoro. Gusa mu bushakashatsi bwakorewe muri Leta Zunze Ubumwe z'ibitekerezo byanjye, zasanze gukomeza gukora subscribe ku bantu batarayikora ari byo by'ingenzi kuruta ibindi byose. Kandi nyaboneka niba ufite WhatsApp group, dusangiza abandi kugira ngo nabo bajye bibonera ko ibi byiza. Ntabwo twabarenze ingohe tutaje kubabwira iby'ibi bintu. Gusa ibintu biragoye kugira ibisobanukirwe. Urubyiruko rukiri rutoya ntabwo rubashe gusobanukirwa n'ibi bintu, kubera ko ari abakuru, ari abakecuru, ari n'abasaza, aba nabo babyumva neza. Ngaho reka iyi video kwa nawe vugiramo ubundi bashe kuba wasobanukirwa neza. Nyuma y'iyi ndirimbo cyangwa se nyuma y'umuziki tugiye gushiraho, twakomeza. Abasenga musengera u Rwanda, musengera u Rwanda n'abaturage barwo. Aho ikiro cy'amakara kirimo kigura ibihumbi n'ibihumbagiza, kugeza ubu nta n'umwe ukigondera amakara. Mu gihe imodoka zimwe baziparitse kubera ko ingendo zitagikorwa, umuturage araje gukora urugendo kuva Rubavu kugera Musanze bati ni 3,000. Mu gihe wafataga 1,500 ugafata twegerane no ikaba yakugeza Musanze uvuye Rubavu ku 1,500. Ubu ngubu siko bimeze, ubu tagisuri ku 3,000 kugira ngo ikuvane Rubavu kugeze Musanze. Bamwe bati ingendo zitari ngombwa ni muzisubike. Ntabwo ibintu byoroshe. Nyamara ibi byose biri kuba nyuma y'aho ababosi batari kongeza imishahara. Ukibaza uti ibintu bizaherera hehe? Ntabwo byoroshe. Gusa ubushakashatsi bwakorewe muri Leta Zunze Ubumwe z'ibitekerezo byanjye bwasanze kubanza wakora subscribe hanyuma ugakanda no kunzogera kugira ngo uje notification yacu ya video dushize ako kanya ari byo bya mbere by'ingenzi. Nimba rero utarakora subscribe ngo ukande no kunzogera, bikore none kuko no mwanya ubonye. Gusa ibiciro bikomeje kuba byadogera. Mu gihe Spiro irimo yiyenza cyangwa se yemera ku zindi companies zitwara abagenzi, cyane cyane nko kuri moto zisanzwe ari za Jesa cyangwa se za Bajaj, Spiro yatangiye kuba yakwirata. Iravuga uti mu by'ukuri nta moto murimo, nta modoka murimo, kubera ko twebwe twayemenye mbere tukadukoresha umuriro w'amashanyarazi. Gusa abamotari nabo baravuga bati ibi byose ntitwabishobora tutagiye kwishakira Spiro, kubera ko Spiro nta essence ikeneye. Nyamara umucuruzi wa Spiro nawe yongesha ibiciro, kandi n'abafite Spiro barimo baraca amafaranga menshi, dore ko nta motari wabasha kuyigondera usibye kugenda gukodesha cyangwa se akagenda kareba umubosi akamugurira moto ya Spiro akaza muferisa. Icyo bari gukora niki? Barimo bagenda bamunaniza bamuca amafaranga menshi ngo kuverisa buri cyumweru. Wa moto isanzwe ikoresha mazutu cyangwa se essence yaversaga 15,000 mu cyumweru, ariko kuri Spiro ngo barimo baraversa 40,000 ku cyumweru. Ibi rero ugasanga ari byo kunaniza abagenzi cyangwa se motari, kubera ko abagenzi bazabigiramo ingaruka nyinshi zikomeye. Nta kuntu umugenzi azakererwa akazi ngo barinde bamwirukana, ahubwo azemera atanga amafaranga y'ikirenga. Niho uzasanga abagenzi bamwe batangiye kuba barwana umutima na za trauma, kubera ko babona ko ibyo bakora byose amafaranga yabo bakorera bamarira mu ngendo. Ibyo bigatuma ubukungu bw'igihugu bugenda busubira inyuma. Gusa za sitasiyo za essence nazo ziri mu bihombo, kubera ko zagabanyije abakozi, kubera ko batakiza kunyweshaho. Nko mu mujyi wa Kigali nta modoka n'imwe yemerewe kuba yatembera usibye imodoka za rusange ngo mu buryo bwo kugabanya ikiguzi cya essence. Kandi nta muntu uri gupfa kugura essence adafite uburenganzira bw'umugore we cyangwa se umuryango we. Byakarusha abafite abana bakuru bafite imyaka 18 bakabanza kuba bamusinyira agasobanura neza icyagiye kuba yakoresha iyo essence.
gusa ibintu ukomeje guhenda ku isoko. Bamwe bati ibintu byahenda bitahenda n'undi turya duhashe tuzanarya, kubera ko n'isukari yarazamutse muri cya gihe tubasha kuyirya kandi ntawaburaga isukari mu gikoma. Ibi rero bya esanse aka ni akayaga Uwiteka anyuzijemo kugira ngo abereke ko byose bishoboka. Nyamara nubwo bamwe bitwaza intambara ya Irani na Iraki, ibyo ntibyarimo kwitwaza, ariko ntiwirengagize ko byose byari byarahanuwe. Utiriwe n'iki turimo kubasaba? Turimo tubasaba ngo mukomeje musengere n'igihugu cy'u Rwanda, kubera ko inzara ishobora kuba yaba nyinshi, kubera ko amafaranga yakomeje kubura. Babandi bakoraga akanya kabyizi, ndavuga abayede n'abafundi, bakomeje kugorwa kubera ko nta muntu cyubaka, kubera ko ibintu byazamutse, bakaba bategereje kuba byamanuka. Ibi ngibi bimaze kuba nyuma y'aho hatowe papa musha mu Rwanda, Mutagatifu Harerimana Faustin. Ibi ngibi bikaba bishobora gutuma none esansi izamuka cyane cyane, kubera ko abantu bagiye kuza hafi imihanda yose baje gusura uyu papa Harerimana Faustin. Gusa ntabwo ari byiza ku bakatolike, nta nubwo ari byiza ku basaseridoti, kubera ko bamwe bafite agahinda kenshi n'ishafu ryinshi, kubera ko nibo bavuga bati bagiye gutumirana amabanga. Reka tubanze turebere hamwe ibiciro uko bihagaze ku isoko. Ibiciro uko bihagaze ku isoko, tugiye kubarondorera ikiro ku kindi, ikiro cy'ibicuruzwa kuri buri kintu. Nitumara kuba twabisobanukirwa neza, uraza gukora subscribe, share na comment, nurangiza usangiza abandi. Gusa icyo tubasabye ni ugusenga, ubundi tukabyereka Imana kuko nishobora byose.